Bridge Sport. Bridge Sport. Yes, reka mbasuhuze mbifurize kugira ibihe byiza nanone muri zino mpera z'icyumweru dufite imikino ikomeye n'imikino ya shampiyona y'igihugu y'u Rwanda yagarutse ni Primus National League ikaba yagarutse nyuma y'ibyumweru bibiri twari tumaze turi muri icyo bita FIFA International Break ni imikino y'amakipe y'ibihugu ya gicuti agiye atandukanye uko yagiye agenda mwagiye mubikurikirana twagiye tubabwira uko bimeze abakinnyi bagiye bava mu makipe yanyu mufana berekeza mu makipe y'ibihugu twagiye tubabwira uko bimeze gusa muri zino mpera z'icyumweru birumvikana mu bihugu byose biri gukina shampiyona amakipe cyangwa se shampiyona imikino ya shampiyona iraba igaruka cyane cyane hano mu Rwanda naho iraba igaruka guhera kuri uno wa kane ikipe ya mbere irabimanutse mu kibuga birumvikana ni imikino dufite yo ku munsi wa 25 wa shampiyona ni umunsi wa 25 wa shampiyona igira iminsi 30 byumvikane ko habura iminsi 6 yonyine kugira ngo nyiri igikombe gitware nyiri miringa ayambikwe hanyuma bamanuke tumenye abazamutse ni bande bagiye kuzamuka tumenye ngo umwaka utaha w'imikino biraza kuba bihagaze gute ubwo uko shampiyona izarangira niko tuzaba turi kumenya n'imikino y'igikombe cy'amahoro nayo uko igenda irangira tumenya ngo ni bande bazaserukira u Rwanda mu mikino nyafurika mu bagore twamaze kumenya umwe uzasohoka muri Champions League twaramumenye ubwo mu bagabo naho bisa nkaho twamaze kubimenya kubera ko mu mikino 6 isigaye ya shampiyona ikipe ya APR Football Club niramuka itsinze imikino 2 iri imbere izabitwaye igikombe biri likely ko igikombe rwose ari cya APR Football Club ahubwo asigaye induru ndetse ahasigaye imyanya ikomeye asigaye bato zikomeye ni hagati mu bibuga hagati muri tebo ku mwanya wa kabiri kugeza ku mwanya wuzarokoka kumanuka kubera ko ikipe ya Etoile de l'Est yakaniye ngo ntishaka kumanuka imaze gutsinda imikino 2 yikurikiranya iri kugenda yegera amakipe arimo nka Bugesera Gorilla Marine amakipe agiye atandukanye ari ku kagozi ko kugenda amanuka hanyuma mu mikino dufite harimo umukino ukomeye cyane navuga ngo uhatse indi yose mbere yuko wenda ngaruka kuri fixtures zihari dufite umukino wo kuri uno wa gatandatu saa 9 zuzuye z'amanywa ikipe ya Mukura Victory Sport mu karere ka Huye izaba yakiriye ikipe ya Rayon Sport ni umukino ukomeye ni umukino wishiraniro ni umukino ufite icyo uvuze kubera ko Rayon Sport iheruka gutsindwa umukino uheruka birumvikana ko ntago ishaka kuba yatakaza imikino 2 yikurikiranya ikindi kandi ikipe ya Mukura nayo iri kumbehe yayo ni umukino wa derby ni umukino w'amakipe adasanzwe yoroherana kubw'ibyo rero azaba ari umukino ukomeye cyane uzaba kuri uno wa gatandatu saa 9 zuzuye z'amanywa ubwo ko bafana bamukura ko bafana ba Rayon Sport bose barabyumva uko rendezvous zabo ziraba zimeze muri Rayon Sport icyo twita team news muri Rayon Sport niki kiri kuvugwamo kugeza ubu uwitwa Muhire Keve ari kumwe n'ikipe y'igihugu Amavubi baragera hano muri iri joro ariko ni mu rukerera kubera ko baraza indege ya Rwanda irabageza i Kigali iraza kukandagiza ipine hasi hano i Kanombe ku isaha ya saa 7:45 ubwo urumva ko ni mu rukerera rwo ku munsi w'ejo kuwa kane nta mwanya uhari wo kuruhuka kubera ko niba baragera hano kuwa kane harimo abakinnyi benshi bagomba guhita bajoininga amakipe yabo kugira ngo bitegure imikino y'isubukurwa rya shampiyona birumvikana Muhire Keve ari kumwe n'ikipe y'igihugu ubwo ari kumwe n'abasore basanzwe bakinana barimo Mitima Isaac ndetse na Arsene Tuyisenge Tuguma abo n'abakinnyi basanzwe bafasha ikipe ya Rayon Sport mu bintu bijyanye no kwitwara neza ndetse no guhatanira shampiyona iraza kuba igaruka muri izi mpera z'uku kwezi kwa gatatu uko izi mpera z'icyumweru zihera ni nako ukwezi kurangira twinjira mu kwa kane kurimo rendezvous ikomeye cyane yo guhatana n'ikipe ya Bugesera ku gikombe cy'amahoro. Hari byinshi rero bigenda bivugwa. Umweyo ushobora kuba ugiye kuvuga mu ikipe ya Murera,
dore ko nyuma yo gukora imyitozo rwose abakinnyi umutoza ari kugenda asabira amasezerano ni abakinnyi kugeza ubu ngubu ni abakinnyi 5 kandi ari abakinnyi barenga 13 14 gutyo bari gusoza amasezerano mu ikipe ya Rayon Sport. Umutoza yamaze gutangaza ko afite abana 3 azazamura mu academy, birumvikana bayobowe n'uwitwa Iradukunda Pascal. Uyu ni umwana muto we umaze no kuba amenyerwa mu ikipe nkuru kubera ko yazamutse kare, kubera ko bari bamukeneye. Hanyuma abakinnyi bari gusabirwa amasezerano n'uwitwa Nsabimana Aimable, Kadime Ndiaye twagiye tubigarukaho cyane, Arsene Tuyisenye ndetse na Kalisa Rashidi. Abo ni abakinnyi 4 basabiwe amasezerano kubera ko bari gusoza amasezerano ndetse n'ikipe yamaze kugenda ibavugisha. Hanyuma uwitwa Muhire Kevin nawe ibyo byari bitarasobanuka ariko byamaze kuba bijya ku murongo, nawe araza kongera amasezerano mu ikipe ya Rayon Sport. Umutoza Julien Mete nawe bivuga ko agomba kongera amasezerano kugira ngo agende arushaho kugenda yitwara neza muri ino kipe ya Rayon Sport. N'umusingi ukomeye bashaka kubaka, perezida yarabivuze ejo bundi ubwo batangaga ibihembo byo kuba abakinnyi bagiye bitwara neza, ndetse ubwo bakoranaga inama na Skol nibwo perezida yabivuze ko agomba gusinyisha bano bakinnyi 5 mu rwego rwo gutangiriraho umusingi ukomeye wo kubaka umwaka utaha. Skol yabemereye miliyoni 150. Izo miliyoni Skol yazemeye ko bagomba guhita bazikoresha muri zino ntangiriro z'imerekato tugiye kujyamo kugira ngo abataka cyangwa se abakinnyi Rayon Sport ikeneye bahite baboneka hakiri kare kugira ngo bakomeze imyiteguro. Birumvikana ku gikombe cy'amahoro baramutse bagitwaye bazaba bakeneye umwanya uhagije wo kumenyerana ndetse no kuba bakora imyitozo ihagije kugira ngo bitegure imikino nyafurika, dore ko itazatinda guhita itangira. Umweyo rero ugiye kuvugiriza mu bakinnyi barenga 8. Ndaza ko nkubwira urutonde rwabo. Hari n'amakipe yagiye itangira kugenda ibarambagiza, ubwo birumvikana ko Rayon Sport nayo nta gihindutse iraza kuba ibarekura yinjizamo abandi bashyashya. Ku munsi w'ejo nibwo twavugaga rutayizamu uzava mu gihugu cya Uganda uraza kuba ajoininga ino kipe ya Rayon Sport. Ese wakwibaza abo Rayon Sport yari yaguze batayibyariye umusaruro mu by'ukuri, ese niko izongera kubikora? Rayon Sport irateganya ko igiye kongeramo icyitwa umwanya witwa Chief Scouting, umuntu ukuriye ibijyanye na recruitment cyangwa se kurambagiza abakinnyi, kubera ko bigaragara ko uno mwaka bahombye mu by'ukuri. Bagurishije abakinnyi bagiye batandukanye, harimo Rwatubyaye, harimo Ojera, harimo abakinnyi yagiye irekura, harimo uwagiye mu ikipe ya AS Kigali w'umuzamu irekura uwitwa Musa Esenu ndetse na Ruvumbu wagiye, ariko mu by'ukuri abo bawasimbuje baguzwe hanze ntago bigeze baderivaringa, ahubwo birarenga ibisubizo bivuye indani mu ikipe ari byo bitanga umusaruro mu by'ukuri. Uwitwa Kalisa Rashidi yaraje ahagarara mu mwanya mwiza wa Ruvumbu, arabikora neza. Muhire Keve aza nawe kuba asubiza, ndetse uwitwa Nsabimana Aimable aza kuba ahagarara mu mwanya wa Rwatubyaye Abdul, abikora neza cyane ku rwego rwashimishije abafana. Bityo rero uwitwa perezida nubwo azarangiza manda ye ku itariki 24 z'ukwa 10, Uwayezu Jean Fidel mbere yari yabanje kwanga amafaranga Skol yamuhaga kugira ngo avuga ati mu by'ukuri niba nzarangiza manda ndamutse natowe, perezida wazaza kunsimbura yazanshinja ko nakoresheje amafaranga y'undi mwaka. Ariko abajyanama be baramubwira bati igihe manda yawe izarangirira, champion izaba yaragarutse, izaba yaratangiye, ese mu by'ukuri wategereza ko manda yawe irangira kugira ngo ubone kugura abakinnyi? Baza kubitekerezaho basanga atari byo. Uwayezu Jean Fidel rero yamaze kubona miliyoni 150 ziri muri Skol. Igisigaye ni ukuba yarambagiza abakinnyi, akajyana urutonde akavuga ati ngaba abakinnyi dushaka, ngaba mubishyure dutangire dukorane imyiteguro muri rusange. Ni gutyo bimeze. Gusa amasezerano yo yamaze kuba ashyirwa ku meza y'abakinnyi 5 abayobowe na Muhire Keve kapiteni, Kalisa Rashidi, Arsene Tuyisenge, uwitwa
Nsabimana Aimable ndetse na Kadime Ndiaye bagomba kongererwa amasezerano bidatinze cyane muri izi mpera za shampiyona. Muraza kumva inkuru umwe ku wundi bagenda batangaza ko byamaze kuba official kuba bagenda bongera amasezerano. Ayo makuru azindukiye muri Murera muri Rayon Sport, andi makuru agenda avugwa turaza gukomeza kugenda tuyaganiraho. Muze gukomeza kugira ibihe byiza mubana na Bridge Sport. Bridge Sport. Bridge Sport.